Ibihe byiza nanone ukurikiye Biga Media ndagusuje cyane nkubwira ngo ni karibu nanone mu makuru agezweho kuri uyu wa mbere ukwakira umwaka wa 2025. Umuryango FPR Inkotanyi wifurije abanyarwanda umunsi mwiza wo gukunda igihugu, ubasaba kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu. Umuryango wa FPR Inkotanyi ubinyujije ku rukuta rwa X wavuze ko uyu munsi ukwiye kuba umwanya wo kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu kandi no gusigasira ubumwe bw'abanyarwanda. Mu magambo yabo bageza bati, uyu munsi utubera umwanya mwiza wo kuzirikana uruhare rwacu mu iterambere ry'igihugu cyacu, turushaho gusigasira ubumwe bwacu, kubumbatira umutekano ndetse no kurinda ibyagezweho. Ku itariki ya mbere ukwakira 1990 ni itariki y'amateka mu banyarwanda kuko yabaye imbarutso yo kubohora igihugu. Kuri iyo tariki ingabo za RPA zari zishamikiye kuri FPR Inkotanyi zatangije urugamba rwo kubohora igihugu, ubwo isasu rya mbere ryaturikaga ikagitumba ku mupaka w'u Rwanda na Uganda. Ni isasu ryari rirashwe n'ingabo za RPA nk'ikimenyetso cyo gutangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda. Urwo rugamba ruba n'impurirane y'urugamba rwo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Ni urugendo rurerure rwakozwe kugira ngo igihugu kibohorwe, aho FPR Inkotanyi nk'umuryango ndetse na RPA Inkotanyi nk'umutwe w'ingabo, izo nzego zombi zatangije urwo rugamba kugeza rusojwe mu mwaka w'1994. Dore kandi nanone ibyihariye wamenya kuri Butera Knowless wujuje imyaka 35 y'amavuko. Butera Knowless ni umwe mu bahanzi banditse amateka mu muziki nyarwanda, impano ye mu muziki ndetse n'imyitwarire myiza ntibishidikanywaho. Uyu munsi twegeranije ibintu 10 utaruzi ku buzima bw'uyu muhanzikazi wagize isabukuru y'imyaka 35 y'amavuko kuri iyi tariki ya mbere ukwakira umwaka wa 2025. Butera Knowless yabonye izuba ku munsi w'urugamba rwo kubohora igihugu rwatangiriyeho hari kuwa mbere ku itariki ya mbere ukwakira umwaka wa 1990. Uyu munsi akaba yujuje imyaka 35 y'amavuko. Ikindi benshi batazi nuko indirimbo Komeza abantu benshi bamumenyeho ubwo yinjiraga mu muziki nyarwanda, atari yo ndirimbo ye ya mbere mu ruhando rwa muzika. Indirimbo ya mbere ya Butera Knowless yayikoranye n'umuhanzi Young Junior, wari umwe mu bahanzi bari bagezweho mu myaka 15 ishize. Iyi ndirimbo aba bombi bayikoze mu mwaka wa 2009, itunganywa mu buryo bw'amajwi na nyakwigendera Junior Multi System. Uyu muhanzikazi n'umwana w'ikinege mu rugo iwabo. Butera Knowless avuka kuri se witwa Jean Marie Vianney Butera ndetse na nyina witwa Marie Claire Uyambaje. Butera Knowless nubwo ari umusitari, nta kintu na kimwe agira cyanditse ku mubiri we cyangwa se ibizwi nka tattoo. Ibi bikaba bifitanye isano no kuba uyu mubyeyi w'abana batatu asengera mu idini ry'Abadventiste b'umunsi wa karindwi. Butera Knowless kandi mu mwaka wa 2008 yize ku ishuri rimwe n'umugabo we Ishimwe Kerema. Aba bombi bigaga mu ishuri rya APAS riherereye mu mujyi wa Kigali, gusa ntabwo bigaga mu mwaka umwe kuko Knowless yigaga mu wa 4 we yisumbuye naho Kerema we akiga mu wa 6. Butera Knowless yavuze ko icyo gihe batari bakamenyanye bigiye kure ndetse batanavuganaga cyane, nyuma baza kumenyana birushijeho ubwo Butera Knowless yinjiraga mu muziki. Uyu muhanzikazi ubwo yinjiraga mu muziki, indirimbo 5 za mbere yakoze arizo Komeza yakoze wenyine na Gangsta Love yakoranye na Oda Paccy na J Paul ntabwo yigeze azishyura, zitunganirijwe na nyakwigendera producer Junior Multi System, naho Komeza ayitunganirizwa na producer Lick. Izina rya Knowless akoresha mu buhanzi yaryiyise biturutse ku mwana biganaga muri APAS. Ubwo Knowless yatangiraga umuziki mu mwaka wa 2009, uyu mwana yamubwiye ko kuririmba ari uguta umwanya atazi ibyo arimo. Butera Knowless rero yahise afata umwanzuro wo kwita Knowless, bishatse kuvuga ko nta kintu nambazi, kugira ngo bijye bihora bimutera umurava n'umwete wo gukora cyane. Ese wari uzi ko Butera Knowless ari umwe mu bahanzikazi mu Rwanda wize amashuri menshi kugeza ku rwego rw'icyiciro cya 3 cya kaminuza masters? Knowless kandi yavuze ko bimukundiye akomeza akiga akagera ku rwego rw'impamyabumenyi y'ikirenga PhD. Butera Knowless kandi yavuze ko yakuze yifuza kuba ndetse no gufatira icyitegererezo kuri nyakwigendera Sergeant Mutamuriza Annonciata, akaba ikirangirire mu muziki nyarwanda ku izina rya Kamariza. Yes, mu yandi makuru kandi ukutumvikana mu nteko nshingamategeko ya Amerika kwagize ingaruka mu bihugu birimo n'u Rwanda. Ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangarije ibihugu bitandukanye ku isi birimo n'u Rwanda kugiye kuba ihagaritse gutangaza amakuru kuri X cyangwa se yahoze yitwa Twitter, bitera benshi urujijo. Ambasade ya Amerika mu Rwanda yatangaje ko abari barahawe igihe cyo guhabwa visa ibikorwa bizakomeza nk'uko bisanzwe kugeza igihe ibintu bizasubira ku murongo.
ubu ni ubutumwa bwasangijwe kuri konti ya ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bihugu bitandukanye ku isi kuri uyu wa gatatu ku itariki ya mbere Ukwakira umwaka 2025. Imva n'imvano y'izi mpinduka se yaba ari iyihe? Amakuru dukesha Al Jazeera avuga ko guhera kuri uyu wa mbere Ukwakira umwaka 2025 Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahagaritse bimwe mu bikorwa bya leta biturutse ku kutumvikana ku mishinga y'ingengo y'imari hagati y'imitwe ibiri ya politike igize Kongere ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kongere ya Amerika yatinze kwemeza itegeko ry'amafaranga ya leta azishyurwa mu mishinga itandukanye mbere y'itariki ntarengwa, kuko ubusanzwe biteganywa ko umwaka w'imari utangira ku itariki ya mbere Ukwakira umwaka 2025. Ayo makuru avuga ko habayeho kutumvikana hagati y'imitwe y'abademokrate ndetse n'abarepublike, aho impande zombi zari zifite ibyo zifuza ko byashyirwaho mu ngengo y'imari ariko ntibabyumvikaneho. Abarepublike niryo shyaka riri ku butegetsi bifuza kugabanya amafaranga ahabwa abatishoboye nka nkunganire mu bijyanye n'ubwishingizi bw'ubuzima nk'uko byemejwe na Perezida Donald Trump. Gusa ku ruhande rw'abademokrate bavuga ko icyo cyemezo cyo kudatanga ubufasha ku batishoboye kidashoborwa kwemezwa. Mu minsi ya nyuma y'ukwezi kwa Nzeri habaye inama nyinshi hagati ya Kongere bashaka byibura kuba bemeje itegeko ry'igihe gito ryo gukomeza gushora amafaranga mu gihe bagitegereje kwemeza ingengo y'imari ya burundu. Gusa inteko nshinga amategeko yaje kwanga gutora n'iryo tegeko ry'igihe gito ryari ryemejwe n'abarepublike ko basabwaga byibuze amajwi 60 kuko bwaba ari 53. Uko kudahuza ku ngengo y'imari rero kwatumye leta ibihagaritse ibikorwa bigendanye no gutanga amafaranga. Ibi bivuze ko byinshi mu bikorwa bikenera amafaranga bizaba bihagaze, birimo n'imishahara ihabwa abakozi. Abakozi ba leta bagera ku 800 babaye bahagaritswe by'agateganyo, abandi bazakomeza gukora ariko nta mushahara bahabwa kugeza igihe iki kibazo kizakemukira. Ibihe nk'ibi kandi byaherukaga mu mwaka wa 2018-2019, icyo gihe byabaye iminsi igera kuri 35 ariko bisiga icyuho gikomeye kuko imiryango y'abo bakozi yari ibayeho nabi cyane. Nubwo ari ikibazo cyabereye muri Amerika, ingaruka zabyo zizagera mu bindi bihugu birimo n'u Rwanda, kuko nk'imishinga iterwa inkunga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora guhagarara, ivunjisha ry'amadolari ya Amerika rikazamuka, abakoranaga n'ibigo bya leta ya Amerika nabo ntibaboneye amafaranga nk'uko bisanzwe. Kugira ngo iki kibazo gikemuke birasaba ko abarepublike n'abademokrate bazumvikana ku mishinga y'ingengo y'imari cyangwa byibura ku itegeko ryo kongera igihe gito mu gihe bikigwaho. Abasesenguzi bavuga ko ibi bishobora gutinda bitewe n'ubwumvikane buke bukomeje gufata indi ntera hagati y'impande zombi, cyane cyane mu gihe hasigaye amezi make ngo habe amatora y'uburyo abaturage babona ubuyobozi azwi nka mid-term election. Ndagushimiye cyane wowe twabanye, ngira ngo niba utarakora subscribe kuri Biga Media, kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro bya buri munsi. Njye nari Mugisha Fabrice, umungu w'Imana n'abantu nkabifura cyane cyane, ndabakunda. Ciao ciao.